Turi aha, turi kujya bet. God have mercy upon Bet us. turi kuyumva? Oya, bet yo ndi kuyumva. Aha. Umukobwa aravuga ati: "Umusore wanjye twari turi kumwe," ati: "Wose wandongora." Uri kubyumva? Umuhungu ati: "Ndakurongora." Ati: "Wowe ntago wandongora, kandi nta nubwo uzigera undongora." Urumva? Umutipe aramubwira ati: "Ngewe ngiye kukurongora hadaciyemo ibyumweru 2." 2. 2 ndaba nkurongoye. Bitarenga. Bitarenga. Umukobwa ati: "Ndanashyiraho intego," ati. Bashyiraho bet, bashyiraho n'intego. Bet gutya neza. Intego gutya, bayishyiraho gutya, bayishyira ku meza. Umutipe ati: "Ngewe iyi bet, ngiye kukurongora muri ibi byumweru 2. Ninkurongora, nintakurongora, nintakurongora, iyi telefone uzayibona muri ibi byumweru 2, kandi nabwo ninkurongora, iyi telefone uzayibona." Telefone yagiye. Telefone yagiye. Afite gahunda, urumva ko yari ari kwihuta. Oya, wehe ni bet. Ahubwo wowe sinzi niba uri kumva iyo ntego. Iyo ntego ndi kumva. Uri kuyumva? Ariko uwo nguwo yamurongoye. Ako kabaye. Kabaye, yamusoje. Kandi umukobwa wehe atari kumva iyo ntego neza ko agomba kumurongora. Yavuze ati: "Se iyo ntego uri kuyumva?" Ya, umukobwa we yavuze ati: "Nundongora muri ibi byumweru 2, telefone ndayitwara. Nutandongora muri ibi byumweru 2, telefone ndayitwara." Ati: "Ahubwo ndumva wo betinga neza." Nta gihombo kirimo uko byagenda kose. N'ubundi None. Natandongora ndayitwara. Ariko umusore ariyizeye. Kandi- Ntabwo kandi noneho wajya kuvuga icyo kintu. Impamvu atamurongora, ntamurongora kandi yanamurongora, umukobwa ashaka umugabo bidatinze mu kwezi kwa gatandatu. None se uwo mukobwa ahantu yabitse umugabo basi ku buryo mu kwezi kwa gatandatu? Nta mugabo. None se ashingiye kuki? None se uwo bari kumwe we ni umugabo? Afite amafaranga, afite 750,000. Akira nyabo. Kushyuha mbere. Kandi umugabo yabonetse, umugabo yabonetse. Umugabo ya, ariko ntago yabonetse. Oya, umugabo arahari wagiye bet. None niba ari burongore agatanga telefone, ntarongore agatanga telefone, wowe urarongoza iki? None se ikibazo kirimo? None se uwo mugabo, ko numva ahubwo wehe ashaka kwirongora gusa yigendera, kandi uwo mugore arashaka umugabo ugumaho? Ah, noneho uri bwinyese buri bihe byose. Urumva? Umutipe we ashaka kumubabaza peke yake, akamubwira ati, aramutera inda. None se uwo ni umusore we? Uwo mugabo afite abana. None ni umugabo? Bangahe mu? Afite abana bo. Babiri baderi. Ariko ikibazo kiri mu bakobwa ni Ashaka iki? butamu na ngenda byose abivanga. Ikibazo kiri mu bakobwa ni iki? Impamvu agiye kubikora, umukobwa yiyemeye, urumva? Ashaka kumukosora. Noneho ashaka kumukosora, akanamutera inda, akamubwira ati: "Njyewe sinagusweye." Twa dufaranga yiratanaga akatubyara umwana. Akamwereka ko Uyu muntu nawe agiye kunyicira inkuru ndakaswe nyine. Arakwishyuza ahubwo ko ari amadeni yawe. Wakomeza iyo nkuru. Urumva iryo rongora wowe ari nk'iyo ntego wowe peke yake, uri kuyumva utubundi iyo ntego? Iyo ngiyo ngiye ndumva ahubwo harimo ibintu byo kubabazanya, ariko nta gahunda yindi yatangiye irimo. Ni ukuvuga ngo N'amadeni yanyu. Ni ukuvuga ngo Ano. uwo mukobwa Uwo mukobwa we ashaka kubabaza uwo muhungu, amwereka yuko amurenze. Oya. Umuhungu Niwe ushaka uriya kubabaza mugabo. Umukobwa ni po muhungu, uriya mugabo Uriya mugabo ashaka kubabaza uriya mukobwa Umukobwa. kwa ko yiyemeye ngo siyamurongora. Naho umukobwa nawe akavuga ati: "Njyewe ndi igishegabo, ntawe uzandongora." Njyewe niba utandongora. Ariko umukobwa byaragiye yivugira ati: "Njyewe ndashaka umurenge." Noneho umuhungu aravuga ati: "Ntago najya mu murenge basi katarimo k'amezi aya 3." 3. 3. Yo kugira basezerane se? Yego. Abanza mubonge se? Nyine yavuze ati: "Ubundi udusezeranye naba nsezeranye ibiki? Ndaba nsezeranye ibiki?" Wowe uri kubyumva se? Wose usezeranye wasezerana ibiki? Aragira ngo bajye mu murenge. Arabanza Karimo. murongore. Karimo. Karimo. Ndihuta. Aho ngo arashaka kurongora. Ndihuta, nshaka nyine. Kukiwoha bite byawe kandi umurongozi yabonetse. Uriya rero ni umuntu ushaka kwica umwana. Uretse gatoya wangu. Umukobwa arabibwirwa n'iki? Turaje gato. Umukobwa arabibwirwa n'iki? Umukobwa arabibwirwa n'iki? Narabibabwiye ariko. Oya, nta muntu utarya ideni, ahubwo twikomereze inkuru. None Ahubwo inkuru ndi kumugeza aryoshye. Kuki wowe uri gushaka pase uriya mukobwa? Urumva atabonye umugabo? Ese umuhamagaye yabwirwa n'iki ko wowe uri nyabyo kandi Reka bambwire umukobwa inkuru witabe. Yamajije kubona ko uriya mugabo ari umusore? Abakobwa batubona nk'abasore, abakobwa babona abagabo nk'abasore, Nk'abasore. Noneho abasore bakababona nk'abagabo. Nk'abagabo. Uwo mukobwa urumva ko afite gahunda. Umukobwa afite gahunda. Afite gahunda y'uko ashaka kurongorwa nyine. Ako kantu kajemo ati: "Ndabanza ngutere inda tubone gukora umurenge." Ahita yumva ko yanda koko kigomba kujyamo, ahubwo kandi noneho bagiye beti ko atamurongora. Umukobwa bari kwihuta. Oya, umukobwa we. Umukobwa ahubwo ari kwihuta. Uramenye ntabwo yihuse. Nose agiye gushakira umugabo mo hariya, agiye gushakira umugabo muri beti ze. Oya, we ma nomero nimba beti idakora. Oya. Wenda. Beti kandi yari iri bukore, ahubwo ibaza ati yamurongoye. Ahubwo nako kabazo nako kwibazaho, kuko uyu mujama yarahariye inkuru ari kutubwira. Ye peke yake. Wari uhibereye. Gutya. Kandi bari bagiye no Giti. kumurongora uhari. Wavuze ko bagiye beti se, amaboko koko ari muri beti, amaboko yari atangiye kugera muri beti. Muri ya mabere ya Rugogo yari yageze. Gutya neza ukuboko. Umutipe ni nayo mpamvu yavuze ati: "Jyewe telefone nakurongora." Telefone mu wayisibi. Irahari, nakurongora telefone irahari. Ubundi telefone ubundi yo yamaze gutangwa, byarangiye. Kandi noneho njye nzajya kubihamya. Uyu ni umugabo wo Nzajya kubihamya. kubihamya. Urumva azajyayo kuko yari ahari. Yari Na beti. Kandi ari njye mugabo. Bazakubenyeka se. Nawe ubwe Banakubaza. yambwiye ati ngo wowe mugabo, ngo randa muga ati: "Oya, ntabwo ndi umugabo." Ahubwo uvuga ati: "Wowe muhamya." Gusa icyo nkubwiye cyo, aho hantu ntuzarye ruswa, kuko umenyereye kurya ruswa wenda. Eya, nta bya ruswa kuko n'ubundi Ruswa ishingiye ku magambo. Ku magambo. Wavuze ko- Wabyumvishe? Wavuze ko- Kuko nawe urumva ko yari aramukeneye. Umva ko tutishyuye. Yari aramukeneye. Umva ko tutishyuye. Eh? Nahise ndutamira deregite. Uhita wirasa. Umugabo arishyura, umugabo baramwishyura. Iyo ugiye kuvuga abantu ntabwo baguha inzoga. Inzoga y'abagabo wowe wazitangiye. Njye nahise nzinywa. Wowe wazitangiye. Za mbere ehe. Abajeni b'iki gihe musigaye mwihuta, ari imbere cyane mwa. None umugu ugiye gufata n'izo kugira n'iki n'iki. Ngomba kuzinywa nkajya guhamya ko njye kubihamya, nzajya kubwira uriya mukobwa ko Uzaba uri umugabo wo Yagize ute? kubihamya. Yarongowe. Nzamubaza: "Ese wararongowe?" Ati: "Yego, warandongoye." Yego, bararongowe, nawe. Icyo gisubizo. Abishyira hano avuga ati: "Yego." Yego, barandongoye. Iyo nkura rero noneho nkajya navuga ati: "Ngaho nimujye mwazizana nze nk'umugabo wabihamije." Ahubwo gerageza ngo uzahita ubabwira ati: "Mwongere murongorane, noneho mbibone bihamye neza." Ahubwo igisigaye sinzi ibyo ari byo. Bashyireho butamu na ngende. Ese uriya mugabo azakatira uriya mukobwa, azamukatira? Cyangwa Ese azakatira. Uriya mugabo azatera uriya mukobwa inda? Uriya mukobwa ko ashaka gushaka mu kwa Iyo gatandatu. nkuru iraryoshye nuko uzayikurikirana ahubwo ikagira finale. Uriya mukobwa ashaka gushaka mu kwa gatandatu. Kwa gatandatu. Bitarenze. Iyi telefone kandi inkurongo. Kandi ni inkurongora. N'ubu Nayo nzayitwara. N'undi Iyi ntugire ntego ikibazo. uri kuyigiraho ikibazo. Birakubangamiye. Ahubwo yamufatishije kabaye. Umukobwa asa nk'uwo yabisoje. Oyi, yamufatishije. Rero hagati mugabo ndavuga ati: "Ntabwo ndi umugabo wawe." Vuga ati: "Muhamya wa Yehova, iyi ntego urayumva ute?" Ndavuga ati: "N'ubundi rero ndumva yakakurongoye koko." Are very stupid and very foolish. Rwanda. Tubashimira ko Karinga byagishije. Hello guys, turabashimira mwebwe mukurikira Siri Studios Rwanda kubw'urukundo mukomeje kutugaragariza nk'Abanyarwanda. Yego, njyewe nitwa Sikizo. Bakaba banyita Shogwe. Nanjye bakanyita Jeje. Mukomeze kuturayikinga, mudukomantinge, mudusheyaringe, natwe turahabaye. Subscribe. Oya, ntimwibagirwe. Subscribe. Byose hamwe. Banyarwanda, nimubitugaragariza Mubikurikirane kabisa. Imana izabaha umugisha kandi natwe tuzabaha umugisha ku Mana. Katonda wange. Imana ibaye Go. Turabakunda. Cyane.